Bategereje iriya tariki ya 4 kuko babisabye abadepite. Twaranditse, twabaye mu ba mbere kwandika kuko twabonaga nta cyaduhesha aya mahirwe. Ntabwo amahanga rero, Abanyarwanda tumaze gukamirika, ni ubwenge bwacu dukoresha. Ntabwo tuvumba hanze cyangwa ngo tujye kumva inama zitatwubaka. Ubu turi abademokarate kabisa. Ya modoka nta mahanga rero tugomba kuvumbaho ibitekerezo byo kwiyubakira igihugu. Ni ukuri iyi nzu nayibonye ko perezida wa repubulika harya hari uwavuze ngo yagiye mu Isirayeli, ngewe ndi kubona narenze mu Isirayeli. Nakandagiye ahantu ngira ngo ni kuri ya nyanja y'ibirahure. Ahubwo abantu bose bahoze bumva radiyo abo nasize igikunda mvura, ni ukuri hano turi banyumve, hari inzu y'igitangaza. Ndabwira abangarambe, abayobozi b'imidugudu, sinabura kuvuga iyi nzu kuko umuntu ayikandagiramo akagira ngo ni mazi agiye gukandagira kandi atari amazi. Iyi miyoborere myiza n'imitako itatse u Rwanda, Imana igomeze ibakomereze ibakubire karindwi kugira ngo mubone ibyo mugomeza kudusagura, duhagarare bwuma, muturi imbere tubari inyuma, haki ya Mungu tugire amahoro.